Nkuko narindi kubivuga, urabona hano hari criseri, ahangaha nashyize criseri, aka ni nk'agace n'aka notebook, uwawo uri tayari kuba wakwatangira kwandikamo wenda ibyo ushaka. Ushaka kongeraho kandi ukanda hariya kuri plus, turazaho. Ushobora kuba ushaka kumuvinga crosshair wenda kuri seri yo hasi, tuvuge twari turi hano ariko turashaka kujya hejuru. Urabona kano gafreshe kazamuye, move seri, set up, selected set up, gutyo uko bimeze. Urashaka kumanuka uza hasi, noneho uraza ahangaha. Urashaka kubikatinga seri runaka, wenda ibiriho urashaka kubihakura ubijyanye byose bikagenda bigiye, ukajya kubipestinga ahandi. Iyo ukatinze ibyari bihari birahava, ubwo uba ubyimuye. Bitandukanye no gukora kopi. Kopi ni ugukopiya, ibyari bihari birahaguma bigenda, ariko iyo ukatinze bigenda bigiye. Ubwo kopi nayo ngiyi hano, gupestinga nabyo ngibi. Noneho hari ibyo umaze gukora, urashaka kuraninga. Kuraninga mbese ni nko kuvuga ngo wayihaye kode, urashaka ko iguhereza ibisubizo. Ahangaha niho ushobora gukanda ahangaha ukaraninga, cyangwa ugafata shortcut yo kuraninga, ni ugukora control ugakora no kuri enter. Control no kuri enter ni shortcut yo kuraninga. Ikindi wenda ngenda ntavuzeho ni ukuvuga ngo hari igihe uba uri gukora watangiye analyse cyangwa se watangiye gukodinga, ugasanga imashini yawe yananiwe, ugasanga nyine uri kuraninga kode ariko ntiziri kuguhereza ibisubizo. Ushobora kuza hano kuri aka gafurashi kameze gutyo, ukaristatinga Jupyter Note yawe, then noneho kugenda ukaraninga. Uwo kuristatinga ni nko kuvuga ngo urayiruhuye. Ikindi nahangaha nibyo. Ikindi urabona hano hari ahantu handitse kode, urabona hano ni udukode. Iyo ugiye kwandika amakode muri izi Jupyter Notebook, ushaka kwandika kode nyine ngo coding ubone output, hano hagomba kuba harimo kode. Urakodinga wenda ni urugero, reka tuvuge ngo ushaka kwandika name wenda ni urugero. Urabona ndi gukodinga azi kode, irabifata nk'aho ari kode, ni ukuvuga ngo ni ururimi rw'iyo notebook turimo, ni nk'ururimi, reka wenda tubivuge gutyo. Ni amakode, ni ururimi, urayiherezayo yo ikabasha kuandastandinga ibintu bibwiye, ni nk'ururimi rwayo, reka tuvuge gutyo. Noneho in case urumva ntago, niba ugiye gutangira analyse ntago uzatangira ukodinga, ntabwo uzatangira ukodinga, ukeneye gutanga wenda introduction kugira ngo abantu bamenye ibintu uri gukora ni ibiki, kugira ngo wenda birusheho kuba bya kumvikana kurushaho. Icyo narindi kuvuga ni uko ushobora kuza hano, urabona ushobora kuza hano. Ushobora kuza hano kuri aka kantu ugakora hano kuri code, ukaba wagira gutya ugakora kuri Markdown. Wenda ni urugero, hari abantu bafite version ya Anaconda ya 2024, ibintu byo kuvuga ngo ndashaka ibyo nshaka kugira title nza kuri heading. Abantu badafite rero version, abantu sorry, abantu bafite version ya 2024 ho aka kantu ka heading ntagahari, hariho code, hakabaho Markdown n'aka kandi ko munsi. In case utabifiteho, ushobora kwandika ibyo ushaka, bisaba kuba wanditse ibyo ushaka kugira heading n'urugero. Urabanza kano ka boro k'urwego, ubwo sinzi ni aka dièse. Aka ka dièse biba bivuze ngo ndashaka kwandika comment, n'urugero ndashaka kwandika ibintu, ariko ntuze kubifata nk'aho ari code nanditse, bifate nk'aho ari comment nge nshaka gutera, idafite icyo isobanuye cyangwa se idafite igisobanuye kuri coding cyangwa se kuri language zawe. Ni ukuvuga ngo ushobora gukoresha tuno tuboro tw'urwego ushaka gutanga comment. Nk'urugero nitwo uraza ukandika nk'aho ari comment wanditse, wenda n'urugero ndashaka gushyiraho title yo kuvuga ngo ni data analysis by using Python recap. Noneho njye nindangiza nk'abantu badafitemo, kubera ko njye mfitemo heading, nshobora kuza nkakanda kuri heading,
bahita bampa ibi ngibi, noneho njye ndakora kuri OK, biraza kuza kuba biri heading, ariko kano kego karaza kuza kuba kare. Ariko in case noneho nshaka ko aha, sorry, nabigize markdown, sorry, njye ni nshaka ko kano kego kaza kuvaho bikava no muri iri bara, ndaza gukora hano ndaninga. Ni ndaninga, urabona ko bimeze nka title koko nk'uko nabyifuzaga. Ariko noneho urabona ahangaha, nitugaruka hano, nabigize markdown ndaraninze. Ikiba gisigaye ni ukuvuga ngo ndaza nkanda hano kuri rani kugira ngo ibikure ku kuba byaba ari coding cyangwa se kuko sorry ku kuba byaba ari command, noneho bibe title njye nkuko nshaka kubigira title. Nkora kuri rani rero, cyangwa se nshobora no kutabigenza gutya, nkabanza ka kadiyeze n'ubundi nkandika, wenda reka twandike wenda data plus Rwanda, wenda ni urugero data plus Rwanda training recap ni urugero. Urabona ko twebwe kuri version dufite hariho mena tuvuge hariho heading automatically, ndahita nkanda hano kuri heading. Oya, sorry, reka nkoreshe ntuza ya indi ya mbere yo kuvuga ngo dukoreshe markdown. Ndaza hano n'ubundi nkande kuri markdown naho ndaninga. Ubwiye ya mbere ho nari nakanze kuri heading, bigenda kuriya kugira ngo mbigire gutya uko mbishaka. Iyo ukanze kuri heading gusa biza bimeze gutya, cyangwa wakanda kuri markdown bikaza bimeze gutya. Kugira ngo rero bigende neza bize bimeze gutya uko mbishaka, nkanda kuri rani bikaza kuza kuba bisigaye muri sans imeze kuriya. Ni nkanda kuri rani biraza kuba bimeze kuriya. Noneho njyewe nshaka gukreya title ariko nkagira na subtitle. Okay. Nshaka gukreya title heading nini, nkaza kugira n'ama subtitle, ngaba ngerageje kugabanya amagambo. Kugabanya amagambo ni ukuvuga ngo umubare w'utudiyeze wandika nitwo tugena size ya character cyangwa se ingano y'amagambo yawe uko araza kuza kuba angana. Nk'urugero, ni nandika utudiyeze tubiri cyangwa dutatu, nkongera nkandika wenda data plus, nkandika data plus ni urugero. Ninza kuraninga azi heading biraza kuza kuba bitandukanye. Aha, okay. Aha, sorry. Ninza kuza kuraninga azi markdown, ninza kuza kuraninga azi markdown biraza kuza kuba bitandukanye, biraza kuza kuba bitandukanye n'ibiri aha hejuru. Ni ukuvuga ngo umubare w'utudiyezi ushyiraho niwe ugena ingano y'ama character yawe, cyangwa se uko ijambo ryawe riraza kuza kuba ringana. Urabibona, umubare w'utudiyezi ushyiraho niwe uza kugena ingano y'uko biraza kuza kuba bingana. Natinze rero nkuko twari twabivuze, so ni ugutangira tuvuga data analysis twari twabonye ko ni urugendo. So ni urugendo, ntabwo ari ikintu umuntu akora uyu munsi ngo kibe kirangiye. Muri make twari twabonye ko ni urugendo rwo kurikodinga amakuru, recording, processing, understanding, manipulating. Ibyo byose tukabikora tugira ngo twunderstanding data before doing any related analysis. Ikintu cy'ingenzi cyane twari twabonye gikenerwa cyane ni muri twari twagerageje kubona EDA, Explanatory Data Analysis. EDA bishatse kuvuga ngo ni exploration. Iyo tuze exploration, n'ubushakashatsi cyangwa se n'ubushakashaka ariko ugamije kugira icyo utora. Data, it's a piece of information, ni uruhurirane rw'amakuru aba abitse ahantu, ariko ntago biba byoroshye ko buri wese wenda ashobora kuba yabireba ngo amenye ibyo ari byo. Niho data analysis zizira, niho umwanaliste
agaragaza akamaro ke, aho dufata ayo makuru abitse ahantu cyangwa se ari ahantu adashobora kumvwa na buri wese, tukagerageza kuyabyazamo informasiyo zishobora kumvikanira buri wese. Noneho tukagera no mu gice cya analize, ariho tuza gukenera Python. Python twebwe iki dufasha? Ni ukuvuga ngo twamaze ku understandinga ya makuru yacu dukeneye, twamaze kumenya icyo dukeneye, noneho tuje muri Python kugira ngo ibashe kudufasha gukora ibyo bintu, ariko tubikore mu buryo butaza kudusaba igihe kinini. Wenda niko nabivuga. Noneho iyo tugeze, iyo dufashe ya makuru yacu dufite, twe wenda tubyita dataset muri statistics, dukenera gukora data cleaning. Iyo tuvuze data cleaning, niho twabonye ko haba harimo missing values, outliers, inconsistency na duplicate. Iyo tuvuze missing value, ni ahantu mu makuru yawe ufite tugira icyo twita variable na observation. Ni igihe ufite variable ifite irimo observation ariko ikaba ifite n'ahandi hantu hakagombaga kuba huzuje, cyangwa se hari observation runaka cyangwa hari values runaka ikaba itujujemo, icyo gihe aya ma programming language cyangwa ama software tubifata nk'aho hari missing value, n'ahantu hagombaga kuzuza hatujuje. Reka tubivuge gutyo. Tukagira outliers. Outliers rero nazo zishobora guteza ikibazo muri analyse umuntu ashobora gukora utabyitayeho. Bisaba kubanza kuchekinga before yuko ugira analyse ukora. Outliers ni ukuvuga ngo, ni nko kuvuga ngo mfite variable yanjye iri n'imyaka y'abantu, wenda tuvuge biyiga muri primary. Tumenyereye ko muri primary yibuze nta mwana uri murengeje wenda tuvuga imyaka 15. Outliers zizabaho mu gihe wowe amakuru wari kodinze urebye ugasanga harimo umuntu wenda ufite nk'imyaka 1000 cyangwa se imyaka 90 wiga muri primary. Icyo gihe ni ya value itandukanye n'izindi cyane ugereranyije. Ya value yitaruye izindi, niyo byo twita outliers. Ibyo rero nabyo biba bikeneye ko tubanza kubyitaho mu gihe tugiye gukora analyse. Ikindi ni deprecate. Deprecate twari twabonye ko ni igihe mwarikodinze wenda information zimwe mu gihe kirenze inshuro imwe, wakomeje kugenda ubisubiramo. It's like repetition of any given information. Ni ibyo ngibyo, ubwo ni cyo kintu tukaba tuvuzeho. Ibyo rero ni byo bintu tugomba kubanza ku understanding before yuko dutangira analyse. And Python izije kudufasha muri analyse, ariko igice kinini cyane ni twebwe tugomba kubanza ku understanding dataset before yuko tugira ikindi kintu twa processing dukoresheje Python. Turaza kuza gutangira duhereye kuri icyo twakwita nka the variable type. Twabonye ko ututu noza tw'urwego cyangwa se utudiyeze nitwo tudufasha gukora kwandika comment. Variable type. Muri Python tugeramo wenda ubwoko bw'ama variable bwinshi, ariko icyo twibandaho cyane mu bwoko bwinshi bw'ama variable tugeramo string. String ni variable cyangwa se ni variable ziba zanditse mu buryo bw'amagambo, tukagiramo numerique ni imibare, tukagiramo integers nayo ni imibare, ariko imibare itarimo imibare ishyitse, reka mvuge gutyo. Tukagira n'ibyo twita front variable ni imibare y'ibice, tukagira na boolean. Noneho boolean ni imibare igizwe na true na false, mbese ni true na false, iyo niyo twita boolean. Aha.
Buriyani. Tuje hano, ntekereza ko buri wese zino note arazifite. Ni materials twakoresheje ubwo twigaga. Noneho icyo naba mvuzeho gato, iyo tugiye wenda twavuze variable type, twabonye ko harimo string, tubonye ko harimo numerique, front na boolean, even na boolean. Noneho dukenera nk'icyo twakwita wenda variable assignment. Mu gihe turi gukerea variable muri Python, hari ibintu by'ingenzi dukwiye kwitaho. Twabonye ko muri Python variable ntabwo dushobora kuyitangiza umubare. Nk'urugero ngo mvuge 1 nandike ngo variable, wenda mvuge ngo variable 1. Icyo gihe ntago mu kwasayininga variable cyangwa mu formulatinga variable muri Python ntago bikunda. Python iri case sensitive. Uburyo idesigninzemo ni ukuvuga ngo niba uri gucreatinga variable ntabwo ugomba kubanza umubare. Nshobora kubanza izina, umubare nkawuherutse, ariko sinabanza umubare ngo mperutse izina. Ikindi, niba wanditse nka variable ushaka wenda nko gusigamo space, nabwo ntabwo ibyakira. Bisaba ngo niba ushaka gushyiramo space wenda variable to, urakoresha underscore. Aka underscore niko kadufasha mu gutandukanya amagambo n'ayandi. Nk'urugero, ndashaka gucreate variable wenda bita name. Niba nkwetinze variable bita name, ni urugero nshyiraho echo name, urumva ni amagambo. Ngiye kwandika amazina yanjye ni characters cyangwa se ni string. Iyo nshaka kugaragaza ko ibintu ngiye kwandika ari string, icyo nkora ni iki? Mbishyira mu dukoti, muri double quote. Izi double quote nizo zigaragaza ko values yanjye ngiye kwasayininga kuri variable. Urumva muri Python icyo twita variable ni nka stock istoringa ibintu. Ni urugero, nubwo twavuga ngo ni nk'ibiro biri ahantu runaka, ariko ibyo biro bikaba bibitsemo ibintu bitandukanye no mu yandi ma software. Iyo tuvuze variable nk'urugero muri stata, twumva wenda variable it's like indicators, ariko hano muri Python bitandukanye n'ahandi, ko turaza kuza kubibona. Iyo twinjijemo dataset, ntabwo iba ikitwa dataset, yitwa data frame. Iyo data frame ikaba igizwe n'amarow n'amakora. Icyari variable as iyo dufite dataset igizwe na variable na observation, ariko iyo tugeze muri Python icyari variable gihinduka column, icyari observation kigahinduka row. Ubwo ha rero variable ni nko kuvuga ngo ni nk'inzu iri ahantu runaka ifite ibintu ibitsemo. Mfite inzu bita name, nshaka kubikamo amazina y'abantu batandukanye. Ari byo turaza kuza kubona uburyo ushobora guhurizamo. Ushobora gufata iyo variable bita name ukayibikamo amazina y'abantu benshi batandukanye. Turaza kuza kubona liste. Ubwo ni liste yabo y'amazina y'abo bantu. Turaza kuza kubona tuple, turaza kuza kubona dictionary. Mbese muri make ni icyo kintu bizabije kudufasha. Rero ndashaka kuvuga ko ngiye kwandika amazina y'umuntu ni string, ndashyira muri double quote, wenda nandike Tasie, ni urugero Tasie. Then nindangiza noneho mnyibwire nti rya zina wanditse bita rya zina wanditse cyangwa se ya variable wakereye cyangwa ya stock wasize ahantu ifitemo izina bita Tasie, ndebera noneho ndebera ikirimo. Ubwo niho dushobora kuraninga, urandika izina munsi cyangwa se uraprintinga nk'uko tubimenyereye. Shortcut yo kuprintinga ni control na enter. Urabona ko rya zina ryanjye riraje. Noneho twabonye ko ubwo ushaka kureba type, variable type nk'uko twabibonye. Ndahandika type nari mbyanditse nabi. Type noneho ikiremo ya variable yanjye nise name. Ubwo nayo ni imprinting, barambwira ko ni string. Ikindi twabonye ko noneho iri numerique, ni nko kuvuga ngo wenda a equal to. Ni urugero, ni imprintinga ya a, baraza kuza kumereza kabiri. Nindeba type yayo, ubwo nayo ndandika type, ni ukureba ubwoko bwa, niba ari numerique cyangwa ari string. Kiremo ya variable bita a, ndebe barambwira ko ari integers. Noneho
Iyo ikindi kintu twabonye ni ukuvuga ngo ni front. Front nayo ni imibare y'ibice. Kuvuga ngo wenda A, oh yes, sorry, reka dukoreshe wenda B. B equal 3.8. Noneho ninshaka kureba ya B yanjye, ni ukuvuga ngo ndandika B, then ndangiza printing, parameteriza 3.8. Ni ukuvuga ngo ninshaka kureba type yayo, kureba niba ari string cyangwa ari numerique, icyo ndakora ndandika type n'ubundi nk'uko tumaze kubibona. Byanditse nabi type. Aha noneho nandikemo B. Nandikamo B nkaraninga baraza kumbwira ko ari front. Ni muri ubwo buryo rero. Noneho aho boolean zizira, boolean twabonye ko ari true na false. Nshobora kuba nshaka kureba ese na creatinze variable wenda tuvuge bita A ingana na kabiri. Nshaka kureba niba kabiri kararuta, wenda kabiri kararuta kane. Ni urugero ntanze. Icyo gihe twebwe Python kubigenza cyangwa se no JupyterNotes iratubwira ngo ni yego cyangwa oya. Twe tuba dukeneye kumenya niba kabiri karuta kane cyangwa karutwa na kane. Rero biza muri fomu ya Boolean. Ni ukuvuga ngo Boolean ni nko kuvuga ngo iraduhereza true na false. Nk'urugero wenda tuvuge hano nshobora kuza A iraruta ubwo ni kano kabiruta iraruta kane. So twebwe ni printinga icyo baduhereza false. Ubwo iyi false rero niyo twabonye ko ari boolean, ni type of boolean. Boolean igira ama values abiri false na true gusa. Ndizera neza ko ikijyanye na variable type umuntu ari ku understanding icyo ari cyo no kuba wa creating a variable. Twabonye ko Python ni case sensitive, iyo uri gu creating a variable ntushobora kubanza umubare, ushobora kubanza izina hakajyaho umubare nyuma ariko ntiwabanza umubare. Ikindi niba ushaka gushyiramo space, ntago gushyiramo space ntago uzasimbuka space, uzakoresha underscore kugira ngo utandukanye ijambo n'irindi. Nusigamo space ntago bizagukundira. Ni naho hahita hazira cya kibazo cyo kuvuga ngo errors. Twabonye ko muri Python tugira ama errors, hariyo twita syntax error. In case wanditse bakaguhereza error wenda tuvuge nk'urugero, njye noneho ndabyanditse rimwe variable wenda mise niyandikira variable ubwo reka mvuge ngo rimwe wenda reka ibe kane. In case nshaka guprintinga bahita bambwira ngo syntax error. Iyo bampaye syntax error cyangwa se error yose bashobora kuguhereza muri Python, bakubwira umurongo iyo error yabereyeho. Nicyo kintu cyiza wenda twavuga ko iyi JupyterNotes wenda irusha ayandi ma notes wenda aba muri Python ashobora kwifashishwa muri analysis. Urabona hano bambwiye ngo kuri seri ya 10 na ya 10, sorry. Seri ya 10 ku murongo wa mbere niho hari ikibazo. Urabona hano ni seri ya 10, seri ya 10 ku murongo wa mbere. Bahita bashyira n'agafresh ahantu hari ikibazo, wambwiye ko ari syntax error. Syntax error invalid decimal retro. Ni ukuvuga ngo niba kubwiye ngo syntax error kode cyangwa se simbizi wenda kode wanditse cyangwa language wanditse wayanditse nabi bijyanye n'uko wenda iri designed muri JupyterNotes cyangwa se muri iyo environment muri gukoreramo. Urabona ninza hano iyi rimwe nkayikuramo, nshobora ndayikuramo wenda nshobora kuyikuramo nkayishyira hano njye ni manuka nshaka kwandika. So hoho urabona ko nta kibazo nzagira, nzaza n'ubundi nandike variable nk'ibisanzwe, variable nk'ibisanzwe nk'uko nayanditse kireho rimwe. Noneho nindangiza printing icyo gihe bazambwira kari kane. Ndizera neza ko kugera aha ngaha ikijyanye na variable ndetse na variable assignment, variable creation kirarangiye. Ni ukuvuga ngo wenda twabonye uburyo ushobora gukrea variable iri string kugira ngo ikintu ugaragaze ko ari string uragikoding ukagishyira muri code. Numerique urabyandika bisanzwe, niba ushaka kureba type zabyo ni ibisanzwe. Boolean twabonye ibyo ari byo, integers ndakeka nabyo twabonye ibyo ari byo. Ahubwo ikindi kintu wenda ni variable transformation. Variable transformation twagiye ubwo tugiye ku kandi gace wenda variable
transformation, variable transformation. Variable transformation ni ukuvuga ngo mfite variable iri string wenda ndashaka kuyigira numeric, uretse ko bitajya bibaho. Ntago amagambo ushobora kuyakuramo amagambo, ntago ushobora gufata variable yari amagambo ngo uyahindure imibare, ariko imibare ushobora kuyihindura amagambo, byo byakunda. Tuvuge ni urugero, okay, tuvuge ni urugero wenda mfite variable wenda twabonye wenda variable bita name twayicreatinze hejuru. Hari variable bita name ni imprinting name barayimpereza. Iyi name ntago bibaho ko nshobora kuba nayihindura ngo nyihindure imibare, ariko birashoboka ko ya variable yari imibare. Hari variable twari dufite bita a, so hari variable twari dufite bita a, a ubwo ni kabiri. Ubwo ndi kwandika uko nayise a, nkakora control enter nkaraninga barahita bamereza ibisubizo. Hari variable bita a nshobora, urabona ni tujya kureba type ya a, kureba niba ubwoko bwa a. Aha ndandika gutya nindangiza ndaninga barambwira ko ari integers. Nshobora gufata a rero nkayihindura string, byo birakunda. Ikiri numeric nshobora kugigira string, tuzabigenza gute? Nzabigenza gute kugira ngo mbihindure string? Mu buryo bworoshye bwo guhindura string variable yari numeriko, uzandika print type ushyireho a ya variable yawe. Ubwo ni ukuvuga ngo iyi print n'ubundi tuba twanditse aha ngaha ni nka bya bintu guprinting output. Nkeneye ko umpereza ya variable yanjye bita a, ariko ukayinzanira ari string. Icyo gihe kubera ko byo birashoboka kuba wafata imibare ukayihindura string, ibyo birashoboka, niwongera gucekinga ukaba wakwandika wenda tuvuga ushaka kureba ya type, urabona ko wamaze kubihindura ya type. Type A ya variable bita A, nuza kureba type bazakubwira ko sorry iracyari integer. Iracyari integer katurebe. So ni ukuvuga ngo urandika nundi string ushyiremo ya variable ushaka kugira string. Turandika string niturangiza dushyiremo A, ubwo nitwongera gucekinga tukandika type dushaka kureba ya a ko yahindutse. Aha baraza kuza kutubwira ko ari integer, sorry, ariko ukibikora urabona ko nuyigira string bivuze ngo okay. Ikiri kubitera ni ukuvuga ngo twebwe turi kwandika type kubera ko iyo igiye kuraninga ihera hejuru iraninga, iri kujya kuraninga cya kindi twari twakoze bwa mbere. Wenda reka tuvuge ngo reka dukuretinge indi variable a, wenda a underscore string twabigize string. Okay, nitwandika string tukandika a, ahangaho dushobora kuba twaraninga ya variable twayigize string n'undi birakunda. Iyi ngiyi iyi twagize string control v ho, urabona ko birakunda. Nitureba type y'iki ngiki twagize string, I hope ko byo wenda biraza kuza gukunda. Okay, urabona ko byo birakunda. Icyabiteraga ni ukuvuga ngo twebwe twayigiraga string nibyo, ariko
ije kuraninga n'ubundi hera hejuru yaraningaga ikabona a ya a iri hejuru n'ubundi irasa neza neza niyo twagize string twebwe kaza kuduhereza integers kubera ko ari cyo yagezeho bwa mbere ariko urumva hano turabanza dukreye indi variable noneho ya a tuyigire string ariko ntibibaho ko dushobora gufata ya variable wenda bita name twari dufite ngo tuyihindure integers string ntishobora guhinduka integers ariko integers urabibona ko byo bihindutse string ubwo icyo ngicyo nabwo muri variable transformation hari ibidakunda ikindi nshobora gufata ya variable yanjye yari numeric wenda nkaba nayi so sorry yari integers nkaba nayigira front yari umubare ushyitse nshobora kuyishyira mu mibare y'ibice ni ukuvuga ngo a wenda twabonye ko ari integers a to front wenda imibare y'ibice nkakora equal ndandika float bisanzwe float nandikemo ya a nshaka kugira float noneho nindangiza icyo ndakora njyewe ndaza kuza kuraninga ya variable yanjye namaze gucreatinga yindi aha agira gutya barambwira ko ni kabiri n'ibice zero ni urugero ninza kureba type y'iyi variable urabona ko njye nayigize float ndashyiramo rya zina urabona ko barambwira ko ari float urumva ko ibyo birashoboka ariko ikidashoboka ni ukuvuga ngo mfashe string nyigize numerique ariko numerique yaba float yaba integers bishobora kuba byahinduka string ariko string yo ntago bishoboka ko byabaho kugera ahangaha no igisiga wenda ni ukuvuga ngo dushobora no kureba ku numva tumaze kumenya variable type variable creation assignment ikindi kintu gisigaye ni ukuvuga ngo ni ukumenya noneho dushatse twatangira ikindi twabivuze no guko kuba twakora Python comment iyo dushaka kwandika ama comment dukoresha dièse cyangwa se urwe utwego nk'uko bamwe wenda tubivuga urashyiraho dièse wandike comment ushaka uko ubyanditse biraza uko ubyanditse ikindi wenda umubare w'ama dièse ushyiraho twabonye ko mu gihe ushaka kugira ibintu kubigira heading umubare w'ama dièse ushyiraho bigira influence kuri appearance y'ama character yawe nk'uko twabibonye wenda mu gutangira nk'urugero hano turimo gucreatinga ubona ko hano twari twahiseho utu dièse dutatu ariko hano hoho nureba twashyize kamwe uze nko kongera umubare w'ama dièse mu gihe ugiye gucreatinga wenda heading bigira influence ndizera neza ko twari tumaze twabibonye itandukanye aho dushobora gukoreshwa wandika comment either comment ushobora gukoresha kamwe cyangwa tubiri cyangwa twinshi it depend ikindi integers ibi ngibi twabibonye front converting ndizera ko no converting na byo twabibonye ya ma error aya ni ama error bagenda baguhereza values error ni ukuvuga ngo value error ntago bibaho ko ushobora value error igihe bayizayiguha ryari ni igihe washatse gufata za vareri wafashe ibintu byari string urashaka kubihindura integers ntago bibaho ko string ishobora kuba yahinduka integer ishobora kuba yahinduka imibare ubyumvishe na ntaga amagambo yahinduka imibare ariko imibare ishobora guhinduka amagambo kuko twabonye ko dushobora kuba twayikotinga na byo ikaba ikayikotinga as a character urabona in case wabikoze wafashe value ziri string ukazihindura integers bazaguha error yitwa value error ngo nako naka error kandi gashobora kuba kaza urabona ko nahangaha niko byagenze front zari string urashatse kuzigira front nubwo uba nari imibare ariko zirakotinze uku kuba ziri muri koti bisobanuye ko ari string ntago ari ukuvuga ngo nubwo byanditse mu mibare soke ni imibare yego ariko tuno dukoti turi hejuru biba bisobanuye ko ari string ntago bishoboka ko rero wabigira front biragorana okay urabona ko hano baguhaye value aha value error okay aha scientific notation noneho ikindi kintu wenda twari twibagiye kuvuga iyo ushaka kwandika ikimenyetso cyo gukuba
wenda gukuba guteranyaho n'ibisanzwe gukuramo n'ibisanzwe ushaka nko kwandika ikimenyetso cyo guteranya muri Python wenda A plus B ni urugero A plus B ya ma variable twari dufite hejuru ubwo uraraninga baraguha igisubizo nushaka kwandika A minus B minus B baraguha igisubizo kubera twazi creatinze variable none ushaka kwandika A times B uzandika A times ni ukuvuga ngo dukoresha akego ni shift no ku munani wenda ku mashini mfite A power wenda A times B ni urugero gukuba dukoresha akego kamwe oya sorry akanyenyeri kamwe ni shift no ku munani ni akanyenyeri kamwe mu gukuba ubwo nshaka no gushyiraho comment nk'ibyo nari mvuze star one star one star is used for multiplication okay nindangiza nshobora kuraninga igisubizo rakimana ya comment yanjye igumeho ubwo n'ibindi byose hano uri kubibona nshaka no kwandika check for wenda check for variable type okay birakunda ha Aha, so ntekereza ko igisigaye ku bijyanye na variable ntekereza ko nabyo kandi ikindi na note ntekereza ko barazisharinze buri wese note arazifite ikindi kintu wenda dushaka usa nkaho tuvugaho ni kuri twavuze ko turavuga kuri liste tukavuga no kuri tapo aha turavuga kuri liste turavuga kuri tapo turavuga kuri set bitandukanira hehe why we choose to create list kubera iki twa choosing a creating a tuple uzabikora ryari mu creating a list rero list variable okay list variable list variable variable Mu creating a list rero twifashisha bracket zimwe zisanzwe. Muri urugero tugiye gukora liste yacu ifite imibare kuva kuri rimwe kugera kuri gatanu. Turaza gukora wenda reka tuyite iyo liste yacu tuyite index 1. Turaza gukoresha Square bracket. Aza gukoresha square bracket rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu. Iyi variable yacu, iyi ni list. Ndetse urabona neza urebye akamaro ko kuvuga ngo liste twabonye ko twa creatinze mbere twabonye uburyo umuntu ashobora gucreatinga variable variable ushobora kwandika wenda index equal to ariko biragoye ko ushobora gufata vari mu gucreatinga variable kwa wakwandika values zirenze imwe sinzi niba muri kubona itandukanirizo byari bisanzwe ko twandikaga a equal to ariko ntago bibaho ko utabihinduye list ushobora kwandika variable ukayasaningaho variable zirenze imwe itandukanirizo ririmo ni nko kuvuga ngo uramutse wanditse wenda index nk'uko yari abyanditse nk'uko umuvandimwe yari abivuze aha kandika index iko wenda n'urugero ugashyiraho rimwe kama ukongeraho kabiri urabona ko hano ugerageje kuraninga aha ubwo noneho raninga
bazabiguhereza as tapo. Tapo bivuze iki? Ni ukuvuga ngo tapo urabyanditse gutyo gusa biri aho, ariko uko bimeze nta kindi kintu ushobora kuba wahinduramo. Liste yawe cyangwa se sinzi uko navuga variable yawe ufite runaka, hari ibintu containing uko bimeze nta kindi kintu ushobora kuba wahindura. Ibyo ni byo twita tapo. Mu gucreatinga tapo dukoresha izi bracket zisanzwe. So izi bracket zisanzwe. Ariko niba ducreatinze list, tuba dufite uburenganzira bwo kugira icyo dukuramo muri liste cyangwa tukagira n'icyo twongeramo muri liste. Gucreatinga liste dukoresha square bracket, mu gihe dushaka gucreatinga tapo, tapo ni ukuvuga ngo tugiye gucreatinga variable istoreinze ibintu runaka, ariko ibirimo nta kintu dushaka gukuramo, nta n'ikintu dushaka kongeramo, ukiri biraduhagije. Ariko liste anytime ushobora kugira icyo wahindura. Akomeza. Ndatekereza nyuma ya tapo, nkuko amaze kubivuga, tapo ni imwe dukoresha zino bracket zisanzwe, ndetse tugakoresha square bracket. Noneho seti dukoresha izo bita curly bracket, wenda variable yacu reka twite variable 1 equal, dukoresha zino bracket zisanzwe. Urabona ko bamuhaye ereri. Ereri ni akantu wenda keza twe twifuza gutindaho. Ereri kenshi baguhaye ereri ku murongo wa nyuma, ubundi haba hari ikosa, hari ikosa wakoze. Ni byo bintu, nta kubona ereri si igitangaza, ahubwo icy'ingenzi ni ukumenya ngo iyo ereri byagenze bititeye gute. Bavuze ngo kuri seri ya 38 ku murongo wa kabiri, ngibi hano hari ereri name error. Wanditse izina nabi, siko bimeze. Wanditse izina nabi, variable is not defined. Bishatse kuvuga ngo iyi variable wa printinze hano, bwa mbere twari twanditse variable gusa. Iyi variable wahamagaye muri ntuza muri Jupyter note yawe ntayirimo. So icyo uba ugiye kureba rero ni ukugenda ugacekinga ko ya variable wayanditse neza, nayandika neza uko yanditse akaraninga suke, baraza kumuhereza igisubizo. Urabona ko bimeze. Ngo tumaze kubona amayerera abiri kugera aha ngaha, amayerera atatu: syntax error, value error ndetse na name error. Ayo ni amayerera uzahura nayo mu buzima bwawe bwa buri munsi mu gihe uri gukodinga. Umuvandimwe yari amaze kubivuga kuri tapo, sorry, kuri set. Set ni nka bya bintu twajyaga twiga muri basic math, set of real numbers. Seems like ushatse gufata values ushaka kuzibumbira hamwe mu kintu kimwe, uzibumbiye hamwe mbese zirasa, zifite ishusho imwe. Reka mvuge kuri set of a and b, sibyo? Sorry, set of a na ni nk'agatebo, ubishyize mu gatebo. Hari agatebo twita variable one karimo wenda imibare kuva kuri rimwe kugera kuri gatatu, nibyo twita set. Ikindi kintu wenda kugera aha ngaha, aha, so reka turebe kuri dictionary. So dictionary yo ni ukuvuga iki? Dictionary ni ukuvuga ngo dictionary, creating dictionary. Dictionary nayo tuzakoresha tuno tuntu twa curly bracket, bivuze ngo ni set. N'ubundi dictionary it seems like a set, ni nko kuvuga ngo mfite etajeri iri ahantu runaka. Ndatekereza buri wese ari ku understandinga etajeri icyo ari cyo. Mfite etajeri iri ahantu runaka ibitsemo fayiro nyinshi zitandukanye, ariko iyo etajeri igabanyije mu buryo bwinshi butandukanye. Hari etajeri y'agaparite ko hejuru, wenda ako gaparite ko hejuru karimo wenda amakuru ku bakozi. Agaparite ka kabiri wenda karimo amakuru ku bijyanye wenda n'inyubako ya kampani. Agakarito ka gatatu cyangwa agaparite ka gatatu karimo wenda n'urugero
imyirondoro y'abakozi. Ni ukuvuga ngo dictionary, ni ukuvuga ngo ibi storinze utundi tu dustoke cyangwa se andi makuru. Ni amakuru, ni nk'ikintu kidufasha gufata amakuru tugayashyira mu yandi. Niba mwumva urugero nabahaye, ndatekereza munaza kuza kubisanisha. Ni ukuvuga ngo mfite etajeri irimo agace bita K1 na agaparito kwako. K1 nayo istorinze ibindi bintu byayo. Tukagira n'akandi gaparite bita K2. K2 nako gastorinze ibindi bintu byako. Tukagira K3. K3 nayo n'akandi gaparito kwako gastorinze ibindi bintu byako. K4 naho ni uko. K5 naho ni uko. Another key n'ibindi gutyo. Ni uko nguko bimeze. Ni ukuvuga ngo ni nko kuvuga ngo mfite inzu. Inzu ni dictionnaire. Iyo nzu nayo irimo ibyumba. Ibyumba nabyo byo birimo ibindi bintu. Ni ukuvuga ngo ni set of ni nka universal set, you know. Twa muri statistics cyangwa se muri mathematics tugira icyo twita universal set, a set of all sets. Mbese nka dictionary it looks like this. Ni nka universal set. Muri buri set haba harimo values. Iyo tubihurije hamwe izo values tukazikombayiningira hamwe tugira icyo twita universal set. Rero n'aha ngaha dictionary ikora kuri ubwo buryo. Ikora gute rero? Ni ukuvuga ngo naho dukoresha curly bracket turandika K1 ni nk'icyumba cya mbere, wenda tugihereze values zacyo kama icyo iyo variable dushaka gucreatinga cyangwa se icyo cyumba dushaka gushyira muri dictionnaire, iyo set dushaka gushyira muri universal set turayikotinga na za variable tuzazi. Ahangaha urabona ko iyi K1 kubera ko dushaka gucreatinga ikindi cyumba tugishyize mu cyo bita dictionnaire, ibyumba dushaka gushyiramo byo turabikotinga ni ihame. Noneho hano dushobora kubikotinga cyangwa ntitubikotinga, bivuze ngo ni umubare bita rimwe, it's like an integers. Nuko wenda bimeze hano ni K2 ufite umubare. Iyi K2 ni icyumba bita K2 gifite umubare uri string bita kabiri. K3 gutyo gutyo. Noneho ni iyi K3 ni icyumba bita K3 kiri muri dictionnaire ariko gifite liste. Icyo cyumba kirimo liste y'abantu bafite wenda bitwa gatatu gatatu gatatu. Nuko nabivuga icyumba cya kane nacyo kiri muri dictionnaire, kiri muri ya universal set cyangwa se muri etajeri bita dictionnaire. Icyo cyumba kirimo cyangwa se ni nk'akabati kari muri etajeri bita dictionnaire. Ako kabati nta kintu twemerewe kuba twakuramo cyangwa ngo twinjizemo. You know, ibi nibyo twabonye ko tubyita tapo. Iyo dukoresheje square bracket, sorry, izi bracket zisanzwe, ni ukuvuga ngo ni tapo du creating. Nta kintu dukeneye kuba twakuramo cyangwa ngo twongeremo. Muri ya etajeri yacu bita dictionary, harimo akabati bita K4. Nta kintu K4 harimo wenda fayiro bita kane kane kane, simbizi ubu uko nabivuga, ariko nta kintu twemerewe gukuramo cyangwa twongere muri ubwo buryo. Noneho rero iyo turaninze tumaze kubicreatinga nuko bizaba bimeze. Ushobora kwibaza why do we need something like that muri analysis? Twebwe ko dukeneye gukora analysis, data analysis, ibi bintu tuzahurira hehe nabyo? By giving you an example, tuvugenda n'urugero. Urashaka gufata variable, reka mvuge nk'urugero. Urashaka wakoze analyse, ukeneye gufata noneho za analyse wakoze, wakarikire summary statistic, wakarikire explanatory data analysis, wakoze regression analysis, n'ibindi n'ibindi. Ibyo bintu wakoze urashaka kubihuriza hamwe ukabishyira mu kintu kimwe, noneho ukabyexportinga biri mu gatebo kamwe. Dictionary ushobora kuba wayikoresha ugacreatinga dictionary icontaininzemo izo output as summary statistic, explanatory data analysis na za output wagize inferential ukabihuriza hamwe. Ntekereza ko ariho dictionary ishobora kuza idufasha. Bya bintu byose wakoze ubona by'ingenzi urashaka kubibika none ahantu hamwe. Ninkenera guhamagara summary statistic, nkahamagara inferential statistic, nkahamagara data visualization,
urugero uba wagiye ukereye ama variables, niko kamaro k'ama variables, ukabihamagara icyarimwe cyangwa se ukabistoringa icyarimwe. Ushobora gucreatinga dictionary yabyo ukajya uhamagara dictionary bikaza byose. Ntekereza ko na ahangaha dictionary ishobora kuza kudufasha muri analysis. So kugera ahangaha noneho ikindi kintu gisa nkaho gisigaye, turi kugerageza kubinyuramo ariko not deeply, just ni ukubaha overview. And I know that you had a note about it. Mufite note zimeze neza kabisa ku buryo umuntu ashobora kuba yazigenderaho akaba yakwiga. Icyo turi kugerageza ni just emphasizing on the logic behind. Logic iri behind y'ibi bintu. Why we need dictionary, kugerageza kubya understanding wenda mu bumenyi bukeya tubifiteho. Ikindi kintu ntekereza wenda dushobora gutindaho, icyo narindi kuvuga muri ya dictionary. Noneho muri dictionary urabona tugira ikintu twita amaki, bwa bwumba navugaga, ama values, even n'ibindi. Ubwo ikindi kintu wenda nshobora kuba navuga, urabona izi note buri wese, ndatekereza buri wese arazifite izi note. Muri foda twa create inzu ubwo twigaga bita data plus. Okay, izi note niho ziri, ubwo wenda twaza no kuza kuzisharinga kugera hanga kuri liste. None ikindi kintu hari icyo nshaka kuvuga, renf function. Sinzi wenda ntawamenya umuntu ashobora kuba yayikoresha renf function. Nuvuga ngo renf function ni function, renf renz function, renz Rennes function, Rennes bandika gutya, Rennes function. Rennes function ni function igufasha, ni function igufasha kubara umubare w'ama character. Ijambo runaka mfite rigizwe n'inyuguti zingahe. Ni urugero dufite ya variable bita variable 1, dukeneye kumenya ngo iyi variable 1 igizwe n'inyuguti zingahe. So nta kindi ukora rero, wandika Rennes kuriya ugashyiramo izina rya variable yawe ushaka kubarira. Variable 1 niyo nshaka kubarira. Okay, urabona ko bari kukubwira ngo kuri variable 1 mfite igizwe n'ama character angahe? Atatu: rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatatu. Iyi range rero idufasha gucounting umubare wama karakta ufite. Ni tugarutse inyuma, urabona twari dufite hari variable bita name igizwe n'izina bita tasiye. Tasiye igizwe n'ama karakta nga rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatatu, karindwi. Reka turebe dukoresheje dukoresheje rens function. Turandika rens nkuko nari mbivuze, rens. Twandike name nkuko ya variable ikontena izina tasiye. Uraning urabona ko ni karindwi, n'ubundi rumva rennes nayo ishobora kudufata. Ikindi kintu hano turaza kuvugaho ni kuri loop. Okay, twabonye ko turaza no kuvuga ku ma loop. Okay, loop. Okay, tugira while, tugira for loop, tukagira na while loop. For loop rero ikora gute? Ni ukuvuga ngo mfite liste runaka, nkuko twamaze gucreate list. So reka ducreate list, wenda bitka tuvuge ngo list, variable bita list, list a, list underscore a ingana gute? Reka tuze za values twari dufite hano, wenda barizo tujyana kugira ngo chunguze uburyo umwete list. Okay, aha dufite variable bita list a for loop. Aha tugiye gukoresha, turatangira dufite loop, tugira for loop na while loop. For loop iravuga ngo duhereye kuri for loop. For loop ivuga iki? For loop iravuga ngo ufite list runaka, uvuga ngo genda ujye muri liste yanjye undebere ko harimo umuntu bita wenda
status mfite liste y'amazina genda undebere mu mazina yose dufite wenda ahantu runaka undebere kuri asangamo umuntu bita tasi iyo forurupe nicyo ivuga based on existing list genda uchecking niba tasi arimo tuzabikora gute ni ukuvuga ngo turandika for wenda foru numbers ni urugero iyi numbers uvuga ngo genda uje muri numbers iyi numbers bihagarariye buri mubare wose uri muri liste bita A for numbers in liste so in liste bita gute ya liste twita sorry for numbers okay for numbers in list ukagira gutya ugashyiraho utudomo tubiri ubwo ni ukuvuga ngo uba navuga ko wenda uba ubihamije reka tuvuge gutyo noza coding yawe birangiye uvuga ngo genda uje muri for numbers genda uje muri buri mubare wose uri muri liste bita gutya list underscore a genda uje muri liste y'amazina yose dufite undebere ko harimo wenda liste runaka urakora inta umanuke mu undebere ko numbers aha sorry unambazi wenda undebere numbers sorry numbers number zirutwa wenda na gatatu ni urugero warangiza ukavuga ngo print numbers ibi bishatse kuvuga iki okay ni ukuvuga ngo genda uje muri for numbers genda uje muri buri mubare wose uri muri liste bita gutya nurangiza undebere ko undebere imibare irutwa na gatatu numara kuyibona umpereze iyo mibare nicyo kintu uba uvuze hano okay. Sorry, ka turebe icyo twari turiho turavuga hano kuri for loop so birasaba ko kugira ngo tuze kubona change wenda tugira akantu dusa nkaho duhindura ni ukuvuga ngo icyo twari turi kuvuga biravuga ngo genda uje muri liste urebe imibare yose irimo noneho nurangiza iyo mibare ugende wongeraho 20 wenda nibyo byaza kuza ku making sense instead yuko wenda tuza kuvuga ngo turebe imibare iri munsi ya gatatu turaza kuza kubibona kuri while loop wenda nituza gukomeza ubwo ikirakora rero nta kindi irajya igenda ifate buri mubare urimo ko twavuze ko namba ihagarariye buri mubare irajya igenda ifate buri mubare urimo yongereho 20 iraza ihere hano 20 yongereho biremwe biraba 21 ize kuri 20 kuri kabiri yongereho ya 20 22 ni ukuvuga ngo buri mubare urimo hari iragenda iteranyaho 20 nibyo bintu idukoreye noneho urumva iyo ni for loop naho while loop yo noneho sasa tuzayikoresha ryari ni ukuvuga ngo tuje sorry gato while loop okay while loop yo iravuga ngo while loop yo iravuga ngo iki hari variable twita x ifite values ya 0 genda uje muri ndashaka ko ucreatinga variable based on x dufite zirutwa na 30 noneho iziraba zirutwa na 30 kuva kuri 0 ubwo ni ukuva kuri 0 kugera ku ziri munsi ya 30 njyewe ujye umprintingira uvuge ngo izo vareri aho urajya usanga zihari ubwo ni ukuvuga ngo buri mubare
urajye usanga uri munsi ya 30. Dufite value bita x ingana na 0, ariko dukeneye ko turebera x ziri munsi noneho ya 30, ariko uhereye kuri iyi starting x equal to 0, uve kuri 0 umpereze valeur zose kuva kuri 0 kugera wenda ku ya 29, simbizi kuko niyo iri munsi ya 30 turaza kureba. Aho usanga biri munsi ya 30 kuri izo valeur uraduha, you printing print x is irajya ingana na ya x twavuze, ariko nurangiza buri x ujye ugenda uteranya aho rimwe. Ni ibiki iraza kuza kuduhereza rero saza? Ni turaninga x is equal to 0 aho twahereye, x is equal to 1 2 2, ibyo gukomeza kugenda kugera tugeze kuri ya x ya nyuma ya 29, kuko niho x igarukira. Ntekereza ko niko while loop nayo igerageza gukora. Ikindi kintu wenda mu byo urumva, tumaze kubona for loop, tubonye while loop, igisigaye gisa nkaho gisigaye, ntekereza ko igisa nkaho gisigaye ni ukuvuga ngo ibi for loop nabyo twabivuzeho, for loop nabyo twabivuzeho. Okay, ibi byose twabibonye. Igisa nkaho gisigaye noneho ni ukureba kuri if condition. So if condition, noneho if condition zikora gute? If condition zikora gute? Okay, tugaruke turi gukorera hano. If condition zikora gute? Ni ukuvuga ngo if condition, tumenyereye kuvuga ngo ni kondisiyo nyine, ni yego cyangwa ni oya. Noneho tujyanishije no mu buzima busanzwe, twize if condition kari ukuvuga ngo hari ibyo twize if condition type 1, type 2, ibintu nk'ibyo ni uguhuza. Sugo navuga gute? Nta ma condition tuba tudiye kudiringa nayo. Ntanze nk'urugero, ni ukuvuga ngo if condition iri mu bwoko wenda bubiri, hari if condition iri mu bukeya, tukagira na if condition iri mu bwinshi. If condition iri mu bukeya ni ukuvuga ngo genda undebere ko wenda tasiye ari mu ishuri, nusanga atari yo umbwire oya. Iyo ni if condition type 1, yego na oya. Noneho if condition iri mu bwinshi, wenda ariyo twavuga ko ari type 2, iravuga ngo genda undebere ko tasiye ari mu ishuri. Nugera mu ishuri, nusanga ari mu ishuri, ubara abanyeshuri bari kumwe, nusanga ubara abanyeshuri bari kumwe, umbwire umubare. Nugera, numara kumbwira umubare, urebe intebe bicayeho, umbwire umubare. Numara kumbwira intebe bicayeho, umbwire projecteur ziri mu ishuri, umbwire umubare. Numara kumbwira, umbwire imyenda bambaye. Ariko noneho nusanga nta na kimwe muri ibyo nkubwiye, uze kumbwira ko nta uhari. Urumva if condition yo mu bwinshi ni uguhuza amakondisiyo menshi, watanze komande nyinshi. Ariko if condition type 1 cyangwa yo mu bukeya ni ukuvuga ngo genda urebe nusanga hari umbwire yego cyangwa oya. Sefi ni ibyo ngibyo. Mbo nadasanga, nusanga nta uhari, sorry, nusanga nta uhari, nta kintu uri bwirirwe umbwira. Ariko nusanga ahari umbwire ko ahari, nusanga adahari ntugire icyo umbwira. Mu gihe if condition yo mu bwinshi ni ukuvuga ngo wasanga adahari uramubwira, nusanga atanahari uramubwira. Dutangiye tudatinze, ni ukuvuga ngo if wenda dufite ya liste, hari liste turaza gukomeza kugenda dukoresha ka ka liste twari dufite hano. Ni ukuvuga ngo bishatse kuvuga iki? Ni ukuvuga ngo dufite liste. Aha, twakomeje. Hari liste, turaza turakomeza, turaza kuza gukomeza. Bishatse kuvuga iki? Reka dusa nkaho dutangira. Okay. If aha hari inoza dufite, turaza kuza gukenera gu creating a variable bita numbers ubwo igizwe wenda n'amaliste.
hari list irimo imibare rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatanu gatandatu karindwi umunani gukomeza wenda kugera aha. Uvuga ngo genda undebere ko iyi mibare irimo ahangaha. If numbers ubwo ni if numbers iruta, ndiyenda undebere ko muri iyi list yanjye bita numbers harimo imibare iruta 50. Nusanga iyo mibare irimo printing wenda true ni urugero irahari true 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 reka tuvuge gutyo genda ujye muri liste yanjye bita numbers undebere ko harimo umubare kwi numbers ni ukuvuga ngo undebere ko harimo umubare kaniyo twakoresha numbers undebere ko harimo umubare uruta 50 nuwusangamo printing ko urimo ko bimeze type error numbers okay print true not supported between okay nta rindi kosa ryabaye ni ukuvuga ngo katurebe gutya urabona ko hano ho birakunze bivuga ngo if numbers iyi numbers ihagarariye buri mubare uri muri iyi list bita numbers dufite number iyi namba ihagarariye buri mubare uri muri iyi liste bita numbers genda undebere ko muri iyi liste bita numbers harimo umubare uruta 50 nusanga uhari uraprintinga true iyi if condition type 1 ikora mu gihe dusanze ibyo twagutumye niba tugutumye ngo genda uturebere niba umuntu ahari utubwire nusanga nta uhari nta kintu urigera utubwira ariko nusanga ahari uzatubwira aha ngaha ni nko kuvuga ngo in case tuzasanga wenda condition yacu ibyo twamubwiye commande twamuhaye aribwo nibwo azatubwira mu gihe tuzasanga ataribwo nta kintu tuzigera twakira ni ukuvuga ngo hano turamutse duhinduye tukavuga ngo mbere twari dufite grid reka tuvuge ngo genda urebe ko harimo imibare iri munsi ya 50 nituraninga bwo bazaduhatura kubera ko condition irakunda mu gihe bwa mbere hoho kubera ko twari dufite condition imeze gutya condition ivuga ko biri greater kubera ko nta gisubizo gihari nta kintu itubwira ariko aha ngaha kubera ko igisubizo gihari ho iraza kukiduhereza aha ngaha dukomeje wenda nko kuri if condition dushobora kugira n'ubundi buryo kuvuga ngo else ushobora gukoresha if ugakoresha na else else bivuze ngo genda undebere ko wenda bimeze gutya nusanga atari ko bimeze umbwire ko nta kibazo wenda ni nkuvuga ngo genda undebere ko tasi ari mu ishuri nusanga atari umbwire nusanga nari umbwire nta kibazo ngo nuvuga ngo else ni nka plan B niba byanze mbwira gutya ngo nuvuga ngo print urayibwira ngo noneho niba usanze valeri zawe ufite zitari munsi ya 50 mbwira ko zidahari not true ubwo nabyo urabikodinga not true nicyo bishatse kuvuga ubwo ni ukodinga urabona ko byabaye true ariko niduhindura hano kugira ngo tuze kureba influence ya else ni ukuvuga ngo nitugumishaho ka kantu ko kuvuga ngo genda urebe ko muri lista yacu bita numbers harimo umubare uri hejuru ya 50 nusanga urimo umbwire urabona ko koko ntawe uri murebye muri lista ariko iyi else kubera ko yajeho nidusanga ntawe iraza kutubwira not true urabona ko itubwiye not true ntekereza ko nizo difference ziri hagati yo gukoresha if gusa na intervention ya else else ubwiza ikije kutwereka ni ukuvuga ngo niba byanze nta kibazo tubwire gutya niba adahari tubwire ko adahari noneho tukagira na if condition wenda ya if condition wenda mu bwoko mu bwinshi navuga ko wenda dushobora kuvuga ngo ifs wenda ifs wenda ni urugero if condition yo mu bwinshi ni nko kuvuga ngo okay if genda undebere reba niba numbers buri mubare uri muri liste aha buri mubare uri muri liste yacu twise numbers hari liste bita numbers genda undebera ko if numbers okay if numbers iri hejuru ya 50
kuvuga ngo enda ibireka tubanze tugire list, wenda n'urugero twabanje guhamagara iyo variable bita numbers pasting hano if numbers iraruta 50 ngo dushyiraho tuno tudomo tubiri nkuko tushaka kuvuga ko turangije condition yacu irangiye printinga is true, okay, is greater than greater numbers is greater than is greater than 15. Okay, the greater than 15. Else if ni ho kuvuga ngo nusanga atari ko, noneho ni nko kuvuga ngo tugiye gutanga indi condition else if numbers irutwa na 30 print ngo turabikotinga is less than 30 kongera ugatanga indi condition. Ubwo niba ugiye kuvuga indi condition bisaba ko uza gutangirira ku ruhande noneho, ariko hano ikintu nibagiwe gukora sorry nabikoze, uraza utangirire ku ruhande gutya else if, ubwo ni ukuvuga ngo ngiye gutanga indi condition ndebere ko numbers noneho zingana na 30 sorry. Hano turakoresha echo ebyiri nurangiza printing print is echo sorry is echo to 30. Kugera ahangaha bishatse kuvuga iki? Genda ujye muri liste yanjye na create inze bita numbers undebere ko harimo umubare uruta 50 mu mibare yose irimo, nusanga irimo umbwire ngo is greater than 50, nusanga atari ko bimeze cyangwa se nusanga ari nayo ko bimeze unandebere ko if else if wongere undebere ko harimo umubare uri munsi ya 30, nusanga urimo umbwire kuri less than ya 30, nusanga atari ko bimeze wongere undebere ko harimo umubare urimo ungana na 30 umpritingire kurimo, otherwise mu bundi buryo nusanga ibyo nkubwiye atari ko bimeze else nicyo izivuge mu bundi buryo cyangwa se otherwise print nothing urabi quoting nothing. So ubu dutekereza ko nituza kuraninga ikiraza kuza kuba ni iki? Nituza kuraninga turebye muri liste yacu dufite nibi nta mubare n'umwe uri hejuru ya 50, ariko harimo umubare uri munsi ya 30. Ibi ngibi dutekereza ko baraza kuza kuduhereza igisubizo is less than 30. Ntekereza ko ari cyo gisubizo. Reka turaninge turaza kureba ansa baraza kuza kuduhereza. Urabona ko koko ni cyo gisubizo baduhaye. Ni ukuvuga ngo if else cyangwa se if mu buryo wenda bwagutse ni uburyo ushobora kuyikoresha. Ni ukuvuga ngo tuvuge dushobora kuba dufite dataset yacu, wenda dufite dataset irimo wenda gender cyangwa se irimo age, tukavuga ngo genda ujye muri age muri variable bita age undebere ko harimo umuntu ufite imyaka hejuru ya 50, nusanga wenda arimo umbwire karimo, nusanga atarimo undebere ko harimo undi munsi ya 50 nawe umbwire ko ari munsi ya 50, nusanga atari munsi ya 50 undebere ko hari ufite imyaka mirongo wenda
mirongo itanu n'umwe. Nusanga atari ko bimeze, umbwire ko mu bantu banjye wenda nta muntu n'umwe ufite iyo myaka. Muri make iyi if else niho hantu wenda ishobora kuba yakoreshwa. Ubwo turi kugerageza kubiroretinga na analysis, data analysis. Why we start by dealing with if condition? Ese tuzabikenera ryari? Tuzabikoresha he? Icyo kintu turi kugerageza kuroretinga nacyo. Ntekereza ko kugera ahangaha if condition twayibonyeho, ikintu gisa nkaho gisigaye ni range. Range noneho yo ikora gute? Ni ukuvuga ngo range uburyo yo noneho ikora, range uburyo ikora, ni ukuvuga ngo wowe ushobora gucreatinga liste yawe based on range. Ushobora kuba wakwikreatingira liste yawe. Ni urugero ukavuga ngo ngo tuge ka turebe range, ngo nkreatingira imibare for i in for i i ihagarariye imibare in range iri hagati wenda ya 0 na 30. Utudomo tubiri ni ukuvuga ko condition yawe irangiye. Print i. Printingira iyo mibare. Print i. Bazaguhereza umubare yose kuva kuri 0 kugera kuri. Ubwo ni ukuvuga ngo baraguhereza imibare kuva kuri 0 kugera kuri 30, ariko 30 itarimo. Ubwo bivuze bazaguha imibare yose kuva kuri 0, starting numbers bazaguha kuva kuri 0 kugera kuri 29. Niba ushaka kuprintinga imibare wenda 30 ya kuva kuri 0 kugera kuri 30, bisaba ko uzarenzaho rimwe. Ubwo ni ukuvuga ngo uzaprintinga rimwe. Cyangwa ikindi kintu ushobora gukora, reka turebe. Ikindi kintu ushobora gukora, wow. Ikindi kintu ushobora gukora, ushobora kuvuga ngo reka mvuge ko ndashaka kuva for i in range. Genda ujye mu mibare ayihagarariye iyo mibare iri muri range hagati ya 0 na 30. Noneho ushaka ko na 30 iza kuba included, ishobora guprintinga i plus 1. Iraza guprintinga iyo mibare kuva kuri 0 kugera kuri 29, ariko ize kuza kongeraho rimwe nisoza. Ntekereza ko ariko byaza kuza kugenda. Urabona ko yawe printinze 29 yongeraho rimwe. So ntekereza ko wenda agace ka mbere wenda n'ahangaha karangirira, wenda ibindi biraza kuza gukomeza nyuma ku yindi video. Gusa mbere gato y'uko dusoza, hari akantu gato k'ingenzi tugomba kongeraho, kuko ushobora kuzagakenera ukaza mu makuru nkanjye nakorekitinze, ugasanga nk'amazina y'abantu nayashize muri fonti udashaka, nkayashyira wenda mu nyuguti nkuru kandi yagombaga kuba ari mu nyuguti ntoya, cyangwa se nkayashyira mu nyuguti ntoya yagombaga kuba ari mu nyuguti nkuru. Nako kadufasha cyane ku buryo kaba ari ingenzi tukongeyeho. Ngo wowe niba ufite variable yawe, variable yacu yitwa s, the cat in that is that at store, bizagusaba nukenera kubishyira mu nyuguti ntoya bitewe na proje yawe urimo urakora, bizagusaba gukoresha komande yitwa s dot upper, sorry, dot row, dot lower. No, ubasaba guprintingira bino bintu. Urabona ko ya magambo yawe bayashyize mu nyuguti ntoya kandi yari mu nyuguti nkuru. Ibi bizagufasha, ushobora kuzajya kuri dataset ugasanga wenda nka variable ugenda bayipresense mu nyuguti ntoya kandi ushaka mu nyuguti nkuru. Aka ngaka kagufasha. Nanone ushobora kuzasanga
ushobora kuzasanga iri mu nyuguti ntoya kandi wayishakaga mu nyuguti nkuru. Muri urugero, my name. My name. Ukabisanga bimeze gutya kandi nyamara we wabishakaga mu nyuguti nkuru. Uzahita ukoresha commande yitwa print my name, izina rya variable, ushyiremo ama bracket kugira ngo muri kubyitegereza neza ko bracket zacu my name ubwayo ifite bracket, ikaba no muri bracket za print. Ubundi ugaprintinga. Sorry, nari nibagiwe kwandika my name upper. Ubundi ugaprintinga. Urabona ko izina interuro yanjye bahise bayizana mu magambo mu nyuguti nkuru. Murakoze cyane. Igice cyacu cya mbere cya video nakirangiriye, turaza kugaruka muri video ikurikira tureba kuri dataset nini nkuko dusanzwe tubigenza aba statistics. Usanga amakuru menshi bayakorekitinze ugasanga ni dataset nini. Murakoze cyane.